nsanga Kigali wahaje ute naje namaguru eh waje namaguru naje namaguru eh deke naje namaguru naragiye ngira inyamata maze kugera inyamata ndakomeza ndagenda ndamanuka mbona ngeze mu Karumuna ndamanuka mbona ndangeze kuri Nyabarongo ndazamuka barambwira ngo numva ngeze ahantu hitwa kuri Kicukiro ndakomeza mbona ngeze Kicukiro satere ndakomeza ngera mu Giporoso ngeze mu Giporoso nibwo nahuye na ba mayibobo barankubita sinabasha kumenya aho ndi koko babona kundeba muri feruje wagira ngo nimbwe iri kurunguruka bisaba ko niyambaza abantu mbona barabankishije rero mu byukuri kuza I Kigali byawe buhamya burebure numva ko nagenze urugendo runini kuza Kigali none se nashaka utubwire ndetse usangize abantu bakurikiye Nzaramya TV kuza I Kigali wagenze subwo nk'imisi ngahe kuza I Kigali ntago byasabye imyisi myinshi nahagenze naje ari kuwa gatandatu mvuye hari Bugesera Mareba ndara mu nzira nahageze hageze ari ku cyumweru nimugoroba rwose Kigali wajya guhumva ute ariko wari usanzwe uhazi ntabwo nari isanzwe mpazi hari umuvandimwe wanjye wari waragezeyo mbere ariko nahaje nta matelefone ariho nkagenda mbaririza ati se kwa runaka nihe umva abantu ntibamuzi ndayishakashaka ndamubura shaka uburyo kinange niyeranje nyine mbana baba mayibo bari bari kunkubita ngeraho turiyunga nange ndeba kuntu na cumbi cumbikanga bigezeho ngiye kona mbona mayibo ntituzashobokana kwera ko nge sinigeze mba mu buzima nk'ubwabo bisaba ko mbahunga mbahunze njya kwikodeshereza inzu kigiye nakodesheje inzu y'ibiceri 400 nyibamo amezi namwishyuye 800 nyibamo amezi abiri ngenda menye ubuzima gutyo ndagenda nkorera mu isoko rya Kabeza bari batararisenya mbo mukaraniyo nkajya mbasha kubona ikintu cyo kurya ubwo naje Kigali ndorongotana nta mubyeyi ntaki ubwo nyine ubuzima bugenda gutyo ndakomeza ariko n'uyu munsi nubwo Imana igenda itworohereza nyine mu bigaragara ntabwo bimeze neza ijana ku ijana ariko kubera Imana dusenga bizamera neza ikigaragara cyo ngewe abantu bakurikiye Nzaramya TV ndagira amabwiye ngo yambaye congo y'umukara yambaye zapano nziza mujya mwumva ngo ni koto ishati yo murimo murayireba uyu muntu sinzi imana yamugiriye neza kuko ndahamye neza ko uko wari urukere ntago ari kukimeze uko nande cyane ntago ariko nkimeze ntago ari kukimeze imana yagiye impindurira amateka nagiye mpura n'ubuzima bukakaye nkagira nkahura n'ubuzima bwiza ariko nyine mbese Kigali itwigisha byinshi urebye Kigali abantu bayikuriramo n'ubuzima butandukanye mbese impamvu baca umugani ngo wari yaka Kigali akora bya bindi arebayo nuko I Kigali usanga haraturaruye kubera iki si ukuraruka ngo tujye mu byaha ahubwo iyo tugeze mu byaro by'iwacu usanga tutabona ibyo tubona I Kigali ibintu bibi Kigali biramutse bigiye no mu byaro mbona abantu babasha kujya mu byaro bose bitewe n'uko nta kintu wabirukankira I Kigali by'umwihariko turagira ngo byibura udusangizeho ku buhamya ho gatoya ubuhamya ushobora kuba waraciyemo ukumva burababaje nawe ikintu wabonye nyine ukumva kirababaje mu buzima bwawe ukavuga ati iki cyo cyarambabaje
rwose cyarambabaje ukavuga ati rwose ahangaho imana yangiriye neza kuba naravuye ahantu wadusangije akantu gatoyi ahantu wendo mu buzima bwa ushobora kuba waciye ukavuga ati ahangaho hari gucaba mva tihaciye wambutse ubuhamya ifite butari buto ariko buteye na bunini njyewe namaze kuza Kigali ubwo nari umwana nari ifite imyaka 15 maze kuza Kigali ndagenda mpura nubwo buzima bugiye butandukanye ejo bikaba byiza ejo bugacya bukaba bibi gutyo mu buzima nyine kuri isi bitandukanye byabaga bibi koko hari igihe umuntu yabaga yagucumbikiye warangiza kuyako nta nyandiko mwagiranaga ugasanga hari n'igiha gusohoye nta nyandiko mufitanye ugasanga ugiye kurindagira kandi waranamwishyira yawe ariko nta gihamye ufite ugasanga rero bigiye bibi bintu bitandukanye ubundi mu buzima mu bintu ufite by'ubuhamya ibintu byambabaje mu buzima bwanje nababajwe kuva navuka nababajwe n'ababyeyi banje kuko ntigeze mbona n'isura yabo ikindi cyakabiri nababajwe n'uruganda rwitwa Flexiform koko nakukiye yamenyo maze gukuka yamenyo umuhinda njugunya muri ruhurura anjugunye muri ruhurura ndarega mbura umuntu wavuga ati nyaboneka gutya na gutya uyu muntu yirengana aragenda bakajya bavuga ibyongereza nkagira gutyo umwavuka ashatse bakamugira uwabo ibyo bintu birambabaza cyane ku buryo afite nubwo mumbona gutyo mfite n'umuga bwa 7% mu mutwe ariko nabuze ubutabazi nta kintu kiremereye shobora kwikorera nabuze ubutabazi ahubwo ubu ngo nka perezida wa Repubulika aramutse ambonye akazankemurira nk'iki kibazo n'ukuri n'ubundi ndi kuko ari intore zurusha intambwe nazamushimiye kubera ko njyewe icyo kintu cyarambabaje cyane mu buzima busanzwe n'ikindi kintu cyaje kushimisha ntago umuntu ahora ababaye nashimishijwe n'ubukwe bwanjye Imana yankoreye ubukwe ku mudugudu wa Edeni paruwasi Sheri ndo mwa DPR Imana inkorera ubukwe bwiza abantu barafasha ku buryo bwatashye no muri etage ariko kubera abantu bamwe na bamwe baca ku ruhande ugasanga si beza baragenda banteranya na wa muntu umva n'umuntu Imana yari indemeye ubukwe bumaze kuba ibintu bigenze neza bibaye byiza wa muntu ubu duherukana ubwo kuko abantu baciye ku ruhande bakajya bagenda bavuga amagambo atandukanye atari meza hagatangaha rero byatumye mbasha guhimba ikorasi ngira ngo mbasangize ndagira ngo nyibasangizeho gatoya ndatera nk'ibitero bibiri umuntu gihumeka imana imufite umugambi umuntu gihumeka imana imufite umugambi kuko iyamwanitse ari ibasha kumwanura rindura rimi rwawe umuntu gihumeka imana imufite umugambi kubera ko ubuzima abantu bagenda bacamo nkungu hari abantu bita ku bintu ukabona ni ibintu bidafite umumaro ukabona ni ibintu bidafite aho bizatugeza nk'abanyarwanda ariko hari n'abantu ubona bari gutekerereza igihugu mu bigaragara kubera ko ntabwo abantu bose batekereza ibibi abantu bose si ko ari babi kubera ko harimo abantu bagira ubumuntu hakabamo n'abandi babona nk'umuntu agukoreye ikintu cyiza bakavuga ati twabigenza gute kugira ngo duce runaka aha ngaha bagakoresha amanyanga ashoboka ariko buri yasi byiza njyewe nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo riri muri mu Baheburayo igice cya 11 ku murongo wa 11 haravuga ngo mugira umwete wo kubana abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko uterejwe atazareba umwami Imana mu by'ukuri
kubana n'abantu bose amahoro ni byiza, gukundana n'abantu ni byiza, gukorera Imana ni byiza, kugenda umuntu ashimwa n'abantu ni byiza cyane ko nayo birivanga umuvandimwe avi abereho gukura abandi mu makuba. Niba Imana yaragukuye mu makuba mwene data, Imana ikaba yaragukuye mu makuba, birasaba ko nawe nibura wajya ugira abantu uyakuramo. Buriya twabuze intwaro Theogene. Theogene yafataga amayibo bakazijyana iwe, abantu bakagira ngo ni ubucuruzi. We kuki utabishoboye? Ko kuki byakunaniye? Wafashije bangahe? Ufasha bangahe? Jardine yarimbye ngo nyuma yo gupimirwa iyo mirimo myiza twakoze. Yesu azazamukana itorero. Ntabwo imirimo abantu bakora ari uburyo bwo kuvuga ngo ngende mu rusengero nubake etage mbigenze gutya. Oye, niba ubaka etaje ukabuza umugenzi wawe upfuye ya etaje, si uko Imana izayiguhemberara ko wubatse urusengero? Nabyo ni byiza ko ari inzu y'Imana, ariko hari ibintu tuzasiga mu isi twese bishinyitse nta mumaro. Imana izaguhembera ijana wahaye umukene. Imana izaguhembera ko wumvise umukene, kuko Bibiliya iravuga ngo mugirire neza bose. Kandi uyu muntu afashije umukene ngo abagurije Imana, kandi ikavuga ngo uha abakene ntazakena. Rero muri ibyo byose abantu tugomba kubaho dushima Imana, Imana dukorera, tuyirebera muri bagenzi bacu. Kuko Bibiliya iravuga ngo ntiwakunda Imana utabonye ngo wange mwene so wabonye. Kubera ko gukunda Imana ni ukubanza ugakunda mwene so wabonye. Kuko njyewe mu buzima busanzwe nuko nabuze n'imikorere ifatika, ariko mu buzima busanzwe nigeze gucuruza akabutika ari akwa Didi,